Oh my god, ibya Miss Nyambo na Titi Brown birongeye biradutunguye. Reka tubahe ikaze muri aya makuru abagezwe mu ruganda rw'imyidagaduro. Titi Brown ni icyamamare mu mbyino zitandukanye ndetse na Nyambo kina filimi wigaruriye imitima ya benshi cyane ab'igitsina gabo kubera ikimero cye. So aba bombi bagiye gusohora filimi yabo ya mbere yitwa Love Wins. Iyi filimi izajya hanze bwa mbere ku munsi w'abakundana nejo bundi ku itariki 14 bizaba ari kuri Saint Valentin. Reka tunyure muri iyi nkuru. So ngo bimeze bite rero? Ni nyuma y'amakuru yacicikanaga avuga ko Ishimwe Thierry ariwe Titi Brown ndetse na Nyambo Jessica ariwe Miss Nyambo batandukanye. So byaje gutahurwa ko ibi byose byari amayeri yo kwamamaza filimi yabo, aho bashakaga gutuma abantu bahitega amaso bakongera kubavugaho cyane. Ni amayeri akunda gukoreshwa mu ruganda rw'imyidagaduro cyane cyane abantu bagira ngo bongere bakurura attention y'abantu. Gusa ibi bivugwa ko aba bafitanye umushinga w'ubukwe byakomeje nyine gucicikana. Nubwo amakuru ahamye ku byo kurushinga atarashyirwa ahagaragara, hari abemeza ko uru rugendo rwo gukora filime rwanashobora kuba rwiganjemo imyiteguro y'ubukwe bw'aba bombi. Iyi filimi yabo yitwa Love Wins izajya igaruka ku nkuru z'ubuzima bwa buri munsi, ikazajya isohoka inshuro 3 mu cyumweru, kuwa mbere, kuwa gatatu no kuwa gatanu, aho buri gice kizajya kigira inkuru yacyo yihariye. So izanyuzwa ku ishane ya YouTube yabo kandi integuza yayo yamaze kujya hanze. Titi Brown yagize ati, tugiye gutangira filimi njyewe na Nyambo, niwe wayanditse, kandi abantu bagende bakore subscribe kuri chaîne ya YouTube izajya icaho iyi filime yitwa Love Wins. Titi Brown yagaragaje ko yishimira kuba ari umwe mu bafasha kuzamura impano nshya mu ruganda rwa sinema. So kandi iyi filimi izagaragaramo abakinnyi bamenyerewe mu ruganda rwa sinema nyarwanda barimo nyine Titi Brown, Nyambo, Linda, Zaba, Scott ndetse na Tony. Harimo n'abakinnyi bashya bazazamurirwa muri uyu mushinga witezweho byinshi mu kwerekana amashusho meza n'inkuru ziryoheye abazireba. Urukundo rwa Titi Brown na Nyambo rwakomeje kwigaragaza mu ruhame, by'umwihariko mu mwaka wa 2024, aho buri wese yasangije amagambo yuje amarangamutima ku munsi w'isabukuru y'undi. Gusa iyo itangazamakuru ribajije ku rukundo rw'aba bombi basubiza ko ari aba best cyangwa se inshuti zisanzwe, bakanongeraho ko buri umwe afite undi mukunzi. Mu kwezi kwa Mata 2024, Titi yagaragaje ko Nyambo yabaye umuntu w'ingirakamaro cyane, ariko cyane mu buzima bwe nyuma y'ibigeragezo yanyuzemo, aho yagize ati, twatumye Nyambo yagize Titi yagize ati, watumye menya urukundo rw'ukuri, kubana nawe ni ishema rikomeye, kandi buri munsi numva nishimye kuba ndi kumwe n'umuntu mwiza nkawe. Nyambo nawe muri Kanama 2024, ubwo yifurizaga Titi isabukuru y'amavuko, yamugaragarije urukundo agira ati, uwo ni Nyambo, uri urumuri rw'igitangaza mu buzima bwanjye, inshuti y'akadasohoka, umuntu w'ingenzi ku buryo amagambo atabasha kubisobanura, wowe n'inseko yawe umunsi ku wundi mutuma mbaho nishimye. Uwo ni Miss Nyambo. So
nubwo urukundo rwabo rwakomeje kugirwa ibanga rikomeye, dore ko bakunze kwiyita ababesto, bivugwa ko bashobora kuba barateguye umushinga wo kurushinga, ariko bakaba barahisemo kudashyira ibintu byose ahagaragara, bikaba bigiye kuzakorwa mu ibanga rikomeye cyane bitunguranye. Abakurikiranira hafi iby'urukundo rwabo bafite amatsiko yo kureba niba ibivugwa bizagera ku musozo mu buryo bugaragara, ni ukuvuga bagakora ubukwe cyangwa niba kuba banazanye filime Love Win ari indi migambi yo gusigasira umushinga wabo wa sinema. Iyi filime bagiye gusohora yitezweho byinshi, yaba mu gutuma urukundo rw'ukuri rukomeza gushimangirwa no kuzamura impano nshya muri sinema nyarwanda. Benshi bategerezanyije amatsiko iby'urukundo rwabo bagize ibanga bakaruhisha mu ikote ry'uko ari ababesto. So amakuru avuga ko iyi filime yabo ishobora kuba inzira yo kubinjiza mu kindi cyiciro cy'ubuzima bwabo bwite. Abakurikirana imyidagaduro n'abakunzi ba Titi ndetse na Nyambo by'umwihariko bazishimira cyane kubona Nyambo yambaye agatimba muri uyu mwaka wa 2025, dore ko couple yaba bombi ikunzwe cyane. So guys, ngayo nguko rero, ayo niyo makuru yaragezwe mu ruganda rw'imyidagaduro. Turabashimiye cyane, bye.